abo umuryango mwakwigira hino hano hafi. Nyagasani Mana yacu, turagushimira ibyiza byose wadukoreye, ko waduhaye ingabire watugabiye. Mubyeyi wacu, muvandimwe wacu, ingabire yacu, urakabaho ubuziraherezo. Turagushimira ibyiza byose wakoze n'ibyiza udusigiye. Turi kumwe, ntabwo usize ubusa kandi usaza abandi benshi beza. Wadutahirize, natwe tuzakomeza tugusengere nk'uko twakomeje bikora cyane muri iyi minsi. Imana ikurinde, ikuragire, gukomeza igushoboze, iguhe umugisha uhoraho uko bwije n'uko bukeye. Namuomba Mungu akubariki milele na milele. Que le Seigneur Dieu vous bénisse maintenant et à jamais. May God bless you and keep you safe now and forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Roho yanjye irasingiza Nyagasani, n'umutima wanjye uhimbajwe n'Imana Mukiza wanjye, kuko yitegereje ubukene bw'umuja we. Dore kuva ubu ngubu amasekuru yose azanyita umuhire, kuko nyir'ububasha yangiriye ibintu by'agatangaza. Izina rye niritagatifu, kandi abamutinya bagirira impuhwe. Uko amasekuruza agenda asimburana n'amasekuruza, yerekanye imbaraga zimuri mu maboko. Yatatanyije abikuza bitekerezo by'umutima wayo. Yahanantuye abategetsi bakomeye bava ku ntebe zabo, maze akuza abakene. Abashonji yabagwirije ibyiza, maze abakire bagenda amaramasa. Yatabaye Israel umugaragu we, kuko yibutse impuhwe ze, nk'uko yari yarabibwiye abakurambere bacu. Ari Mungu y'inyango rw'iteka, ubawe Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka n'ubu n'iteka ryose. Amina. Dusingize Imana yaduhaye ibyiza, iduha ubugingo bw'iteka.
muhorane imana. mwigire hafi mufate ifoto y'urwibutso famiye.